Hello hello my dear, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kuri Soso TV Show. Abakunzi banjye mwarambuze mwarambuze ariko meze neza, ndi amahoro. Nagiye mbona comments zanyu nyinshi mumpamagara mumbaza: "Ese Soso wabaye iki? Soso wararwaye se? Wahuye n'ikihe kibazo?" Ariko ndagira mbabwire yuko meze neza, ndaho, ndi amahoro. Uyu munsi rero naje ngo mbereke ukuntu umuntu ashobora kwikorera jus yibereye mu rugo nta kibazo, yumva ashaka gukora jus ye ku giti cye, nta bintu byo mu nganda. So twagiye rero dukorane juice y'inanasi na watermelon. Soso TV Show. Soso TV Show. Mbanje mpata inanasi, ndayihata ndayihata ndayihata, ndangije urabona ko aha ngaha maze kuyihata neza neza, hakurikiyeho agace ko kuyikata. Urayikata warangiza ukayikatamo ibice bice ugenda ushaka yuko bitewe na blender yawe uko ingana. Njye muri kubona ko nagiye nkatamo uduce duce dutoya tugiye turinganiye kugira ngo blender ibashe kuyisya neza, ibashe kuyisya neza kabisa. Soso TV Show. Soso TV Show. Ni YouTube channel nziza wasanga ibiganiro biza. Soso TV Show ije kukumara irungu. Soso TV Show wazige. Ja kuri YouTube channel yitwa Soso. Guys, murabibona yuko rero nagiye nshyiramo inanasi yanjye, aho ngaho rwose nitamo. Ino nanasi yari iryoshye kabisa kabisa, ntabwo wabyumva. Murabona ko umutobe ugenda uza gake gake uko igenda iyiburendinga. Aha ngaha rero nari maze gukata inanasi, maze kuyibonamo umutobe wanjye, nari ngezeho gukata watermelon. Guys, murabona ko watermelon yanjye yari imeze neza, isa neza, yari inaryoshye. Anyways, umva abantu mujya kugura watermelon mugasanga irasa umweru mo imbere, nta cyanga, nta kiryoshye, baba babahangitse. Muzajye mureba isa bisa kuriya ariko ifite ririya bara ry'icyatsi ariko ryo riterurutse ryijimye, niyo iba imeze neza. Mujye mureba ibara ryijimye niyo iba yeze neza cyane. Aha ngaha rero nari ndimo ndayihata ndahata ndahata kugira ngo nze kubonamo umutobe nyuma, nawo nkunda jus ivangavanze, niyo iba ifite intungamubiri cyane nyine, kuko aba ari uruvange rw'imbuto zigiye zitandukanye. Soso TV Show. Soso TV Show. Ni YouTube channel nziza wasanga ibiganiro biza. Soso TV Show ije kukumara irungu. Soso TV Show wazige. Ja kuri YouTube channel yitwa Soso TV Show, ukurikirane ibiganiro bizana rungu. Soso. Njyewe rero nakoresheje igice kimwe cya watermelon bitewe n'abantu bawe uko bangana, bakoresha Na yose wayikoresha. Murabona ko umutobe wanjye ngewe wabonetse, nawubonye uhagije cyane, ndashoje. Reba guys, reba mbonyemo umutobe mwinshi mwinshi mwinshi. Bitewe n'inanasi yanjye uko yanganaga, nayiciyemo kabiri hasigara akandi gakeya guys. Yari iryoshye cyane cyane, murabibona namwe naryohewe guys. Mwakoze kunkurikira, mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane, bye.